Ringo. Kora reka ataje ku maripoti. Fide yamuvumbuye. Ijoro ryashize yo nahaba utwatuye mu kiriyo cye. Bamukomaguye wumve ngo nimba atari mu bitaro byanze bikunze ariho bararyama. Ngo yamuvumbuye. Yeah. Bayo kuga bimwe arakina imikino nanjye. Ngomba kubibutsa impamvu bagomba kunkira. Tugomba gukubita ababaza. Ukunda akabazo kuri iki gihe ukabererekeye birangira kabyara urubazo. We byibuze iri jambo rimwe umbwira ari muri amukobwa musubike karita y'isi. Ariko uzi ko umwanga koko. Uramwanga byiza ushaka kumwica. Mama murabizi Tony yankubise nk'uruhinja. Ansiga mu nzu ya Frida yanziritse. Ndashaka kwihorera. Aha. We madiri ubundi mwereke. Kona akazi gakorwa. Tony. Tony. Manzi ibi byishimo byose ni byiki. Kumbona bidasanzwe na mahoro. Urabizi yo kubonye. Ufite ugiye kuraje. So funny. Anyway. Uzi tabipsi. Oye. Abo mucyari. Mvuye ngo mwibitse kandi. Reka ngomba kwitoza uburyo bwo kukwitaho. Ngomba kwitegura, itayarisha. Okay, nabwo igitumye mpamagara ishishi itabona yose ugira ngo inzira hiye cyangwa wowe barakwirukanye. Mfite ibyo kwitaho ntabwo ari kwishara hano muri iki gitondo. Nagukumbuye. Inzira gatari byo gusa suri. Oya. Si byo byonyine gusa. Niki nyine niki kutambwira. Ntabwo nshaka kurika nsangangana kubwira. So mbwira vuba amaguruka nyine reka taransanga. Iki yagiye. Yasubiye iwabo muri Kenya. Hari ibirungo byihutirwa yagiye gucemura asigaye gusezerera. Rick yagiye cyangwa arenda kugenda? Yagiye. Gusa baby, umura. Nakubwiye ngenda hari ku bwawe ngenda hari. Yagiye. Abagabo bose koko bashaka kubategera ukundikanyarwa. Rick yahoze ansezeranya yuko atazigera mva uruhande. Sambi uruhande. Bakira na muto. Aya magambo Rick yahoraga yambwira kabisa. N'ubu Rick ejo ngiye musubiriyeho. Rick aratinyutse kandi ansezeranya. Oh. Manzi, thanks. Manzi! Ngo? Ariko gireka kunyemera. N'icyo uriya muswa ngo nireke yakora agenda gukorera. Manzi, go to hell. Manzi kapubwire. Ntabwo ndi indaya yayo, uranyumva neza. N'undi munsi uzongera kumpamagara ugiye kumbwira ubusa bwanyu. Manzi. Uzongera kumpamagara umbwira ubusa. Nzakwita. Tony, wanyemuriye akabazo. Bas, once. Umutwe gusa. Tony. Shit. Fuck, manzo yunga. Hawe koko.
ntangiye kumera neza umukobwa ari kunyumva muri stupid. Hello Ella, it's me Rick. I had to go, but you have my promise. My love to you is true. Ella, this money will help you to set up your business with your friends. If you need me, I'll be there for you. Don't be afraid. Love. Uvuye he muri iki gitondo wandaya? Shani yasohotse gato yarimo nanjye kureba. Ntabwo ntinze ariko. Uvuye kuryamana n'iriya mbwa yawe mbere yuko ugenda. Yego. Urabizi ntabwo naguca inyuma. Kuki urunshinze koko kuguca inyuma? Ntabwo naguca inyuma. Urabizi ndakubaha hano urugo rwacu. So please. Hakuzi ko ari indaya zigira nkaho arizo zizi ubwenge. Mbese ubu uri kundeba ukabona ndi ikigoryi. Urana ndi umwana wo kubeshya. Chiri. Kuki urunshinze ko nkuca inyuma koko? Ntabwo ibyo bintu nabikora. Urabizi ndakubaha hano urugo rwacu. So please. Kugera he? Ibi ni biki? Ibi ni biki? Hello Ella, it's me Rick. I had to go. Chiri, umbabazi. Nushako. But you have my promise. Ibi ni biki? Ni biki? My love to you is true. Gomai. Shirina, kubabarira. Gomai? Shiri, mbabarira. Gomai. Gusangiye n'abagabo bangahe? Nanumwe. Gusangiye n'abagabo bangahe? Nanumwe. Shiri, ntabwo nzi impamvu Rick yanditse gutyo. Ntabwo mundana na Rick. Ella, this money will help you to set up your business with your friends. If you need me, I will be there for you. Kumbe ariya mafaranga nabonye nayo baguhonga. Nayo baguhonga. Nayo guhonga. Baragusobanurira. Nuko Imana ntabwo Usobanurira iki? Usobanurira iki? Usobanurira iki? Nuko amafaranga nawe nzi impamvu Rick yamaye. Mbese uri kumva ariya mafaranga yavuye mu ijuru akaza no mu nzu kwa Rwasibo. Kwa Rwasibo. Mbariye we. Rick ni bijumura we. Kuki njye utambabarira ujya? Iriya mbwa. Uretse sha. Uraza kumbona. Ndaya mbibuze. Ibi byose rero ndabishinja kuko buri munsi umeze nka marayika imbere ya Rwasibo. Ni nayo mpamvu aguhondagura buri munsi usa nkaho nta gaciro ufite mu buzima bwe. Gute ibi bintu wari urumva byumvikana? Tony, umugabo ni inyamaswa. Nukwemera gukomeza kuba mu buzima azana kwica. Nundi nta mfite nagana. Rwasibo n'umugabo wanjye
twarashakanye twarabyaranye ngira ngo nibyo bita gushaka nabi Tony washaka nabi warorera ayo mafaranga ugomba kuyazana tukayakoresha ibyo twayapangiye urabizi neza Rikiya yaduhaye uzi umupango dufite ntabwo nzahanura yakura uri yaranje yazanye tuze Frida amafaranga nanjye ndabizi ko tuyakeneye kandi nzi n'uburyo kuyabona byose bitatworoheye so amahirwe twagize ntabwo nayapfusha ubusa amafaranga ndayagarura Tony nimba n'ubufasha ukeneye watubwira please tukagufasha ariko uriya mugabo atazakwica it's okay ndabyikorera kuri iyi nshuro rwose ubu nakenera ko umwana isoma darimo ariko ayo mafaranga y'insubiza Tony ndabizi uri guca mu bintu bitakoroheye pe birakugoye bisaba umutima ukomeye ariko nawe ntugatume umugabo agufata uko yishakiye ntakakugira igikoresho cye ngakwica urubuza akwice we uko yishakiye kandi uhagaze urebera ndabizi neza na uriya mugabo yagushobora basi jya umbabarira unirwaneho ndabizi gutandukana nawe byarakunaniye ariko si ubundi uriya mugabo yarakoroze ibyemezo byose waba warafashe bikomeye ibi byose twanyuranyemo ndabizi uri umuntu wihagararaho gutandukana n'uriya mugabo byakunanije iki kari akantu gato ngiye numva koroshye ubundi so wanjye numva baroze bavuga igihe kanze n'amazi yo kunywa basi please mama Shisa dore amakuru y'iminsi basigaye bibaza naje kwankakura yewe sorry amakuru yawe sorry ndameze gute wa mubyeyi muri misi ntabwo byoroshye gushaka akazi ntabwo byoroshye mva umutwe nyine uba watakaye gushaka igitungurwa ntabwo biba byoroshye byo ni ugukora amaboko mu mufuka gusa usibye ko ari amabuye wa mugore we nkurikije ukuntu umugabo wagukubita ariko ugakomeza ushakisha ibimutunga ugahangana ukarwana ukamurwanirira urakomeye pe nanjye n'umugabo wanjye ni birebire sinzi niba hari uwo nabiganiriza ngo anabyumve ariko reka nkubaze ubundi wajyaga gushakana na Rwasibo usize uriya musore utavuga ikinyarwanda neza yitwa Ricky Patrick bimo gutyo mva aragukunda cyane Patrick iwabo Patrick twarakuranye gakira tukiri bato cyane iwabo rero baza kwimuka bajya muri Kenya wabaye igihe kirekire ntabwo nari nyimwibuka cyane byo kuvuga ngo nari nzi ko azanagaruka cyangwa ntekereza ko we akinanyibuka cyangwa azagaruka mu Rwanda arakwibuka rero kuko uriya musore aragukunda cyane atitaye kuko warongowe twakwishyuriye inzu amezi yose twishyuriye inzu bikiyankorera ibintu byinshi ntafite n'uburyo nzabasha kumwitura nta gitekerezo nari mfite ko yaba yaranishimiye inzu uzi ko yabimbwiye akambwa ngo nagashaka kubimenya yakwishyura amezi yose ndetse yarambwiye ngo n'andi mezi igihe cyo kwishyura n'icya kigenge mu bwaza ajya yishyura Ricky yaragiye yasubiye Ricky yankorera ibintu byinshi ntazi n'uburyo nzabimwitura cyangwa nabimwitura mva mubwire iby'inzu ntuzabimubwire nta kibazo ujye ukomeza ubimbwire nk'ibisanzwe ikindi na Ricky kugeza ubu yaragiye wasanga nawe ahari yifite ibibazo bigiye bitandukanye ari kumutera stress rero ujye umbwira nta kibazo Ricky ntakiri mu Rwanda Ricky yaragiye shamva nkubwire ndabizi nzi uko kubura inshuti mu buzima bimera ariko muri Imana izi impamvu komeza u Rwanda reka nkureke ujye no gutekera abana yego sawa ngaho umunsi mwiza mama yego
urarenze urashimishije kabisa. Chérie, inkoko irenda kuhagera. Ubundi ujye tujye kurya. Batinze bya. Wowe ntugire ikibazo cy'umugore wanjye. Akagore kanjye. Umugore wawe, umugore yabaye umugore sheri, umugore wawe andushiki. Andushiki. Aragukanga byatari kure amyore ntakiri yatwara. Ukora neza shawo. Ako ikindi kintu nakunze utamenye. Uburyo nyine utanga cash urarekura cash noneho ubikora neza uri uwa mbere. Wow baby wanshimishije cyane urenze nanakubyinira nanakuririmbira sheri uri uwa mbere igihe cyose uzajya ushakira uzajya umbwira sibyo tayari sheri usikuntu nzi kubyina ndumva ashaka kukubyinira aka kanya ndumva ashaka kukubyinira nkakubyinira. Emka, sohokera mu nzu. Umva reka naniriyanjije irata sheri ngo niwe wicaye. Amafaranga yanjye. Genda kubikira sendi banki. Amafaranga yanjye rwose. Ngaho none reka bibe nabi. Rwose mpa amafaranga yanjye. Mpa amafaranga yanjye. Amafaranga yanjye rwose. Rwose mpa amafaranga yanjye. Reka nyagwe wamwicaye. Reka nyagwe. Reka nyagwe. James. Wamwicaye. Wirungiye kuyampa nyine haguruka.